Tuvuge ko nabitaga hano. Witwa nde, mukecuru? Nitwa Delina Mukamuntu. Nawe wabitsaga hano muri CAF? Eh. Kugeza ubu wari ufite amafaranga angahe? Ni 100 rirenga. 100,000? Ese kuba iki kigo kiguye mu gihombo ubyakiriye ute? Tuguye mu gihombo, ntabwo mu gihombo se noneho akaba ari mpombo narayabikijemo ndi umukecuru. Ubwo nari naniwe kuyarya ko nabaga ari ngenza nkuraho dukeya. Ayo mafaranga yose 100,000 wayakomoraga kuki? Ku buhinzi? Umwana wanjye wayakoreraga akajya ampa ayanzanira ngo njye nkora ahantu. Ese nk'abaturage ni iki musaba inzego za leta zishinzwe ibigo by'imari iciriritse nk'ibi ngibi? Ni ukutwishyura, none se hari ikindi? Ko tuza tukabitsa, umuntu akageza nyine bakamuha amafaranga. Ese mwaba muteganya iki hagati aho ngaho iki kigo kitabishyuye? Mwagana inkiko? Mwaba muteganya iki? Bari kutubwira twanababuze ahubwo. Kujya ku cyicaro tw'ibyo. Kuhicara nyine tugashaka amafaranga yacu nk'uko twayabikije hano. Wowe bakwita nde? Bita Bashiri. Bashiri, nawe wabitsaga muri iki kigo cya CAF? Cyane rwose. Wari ufitemo amafaranga angahe kugeza ubu? Afitemo nka 60. Ese tugusanze aha ngaha muri iki gitondo, wari uje witembera cyangwa wari uje kubikuza? Nari nje kubikuza kugira ngo ngire ibyo nkora. Hanyuma bigenda bite? Nsanze hakinze rero, nababuze ngo bampe n'umwanzuro uko byagenda amafaranga bakagenda babishyura. Ese kugeza ubu ngubu nk'uko tubibajira mukecuru, batabishyuye byagenda bite? Nta ikibazo, ntabwo n'aho ubuyobozi tuvuganira buriya. Amakuru arimo avuga aturuka i Muhanga ku cyicaro gikuru, baravuga ko hari umutungo w'iki kigo ugiye gutezwa cyamunara. Ese mubona amafaranga azava muri uwo mutungo azabasha kubakwira mwese uko mwabitsagamo? Ibyo ntabwo ntawe ubizi, ariko bagombye igihombo cyabo ntabwo aricyo gihombo cyacu. Twe twabaga amafaranga yacu bakayakoresha, natwe batugiriye neza ahubwo baduha amafaranga yacu, natwe tukajya n'ahandi, kuko twe ubu imikorere yacu bayihagaritse ubu ngubu. Hagati aho n'iki murimo gukora hagati aha ngaha batarabaha amafaranga yanyu? Ubu turategereje ngo baze banakingure, baze tubabone baduhe umwanzuro icyo batubwira. Ese nk'abaturage bibaye ngombwa ko hitabazwa inkiko, mwagana inkiko cyangwa se mwakwemera igihombo? Oya, twagana inkiko. Hano iruhande hari umugenzi wawe, wowe witwa nde? Habimana Prote. Ukorera hano mu gasantere ka Gitwe? Niho nkorera njyewe. Umurimo w'iki? Njye ni mucoma, ntabwo wamuha ngo ibiki n'ibiki. Ni ukuvuga ngo nawe akazi kawe kahagaze gucoma? Kahagaze, reba nk'ubu ngubu nahagaze ahangaha, ntabwo mba ndi mu kazi, ariko ndi gushaka amafaranga ahangaha nayabuze. Bari kuzajya no Nshobora kuzajya kureba ihene ku muhanda. None ubwo mbigenze ni inkiko niziteramo turazitabira twese. Ese ntacyo murimo gukora kugira ngo muhamagare abayobozi b'iki kigo ngo babakemurire? Inomero ze tuzikure he ko zavuyeho? Telefone bazifite. Telefone zabo zavuyeho. Ni uko ntabwo urimo kumuhamagara ngo Reka ikemure? da, ntabwo uri gucamo. None ukabona ubona amaherezo y'ibi? Turitabaza inkiko. Ku giti cyawe urumva uteganya kujya mu rukiko gihe ki gutanga ikirego? Nimbona abo tufatikanya turahita tugenda, niba bavuga n'aka kanya twahita tugenda. Ntawupfusha uwatabyaye mwihanagure. Ariko tukabona amafaranga yacu ko twajemo tugira ngo tube abanyamuryango, noneho kugira ngo dutere imbere turi gutera inyuma. Bari kutwiba ahubwo ni ibisambo. Bagomba kuduha ibyacu, kuko niba bahombye ntabwo ari icyo gihombo cyacu natwe. Twe tuyabaha cash. Turabahereza, ntabwo baduhereza natwe. Urakoze cyane.